Yes, nguhaye ikaze kuri Rugaju Rigan Sports. Mumeze mute? Bite murakome murashima Imana. Nanjye meze neza. Ndashima Imana cyane kubera yuko mu byukuri ibintu bikomeje kuba byiza cyane. Namwe ariko nizere ko ari sawa. Nje ni sawa cyane, ngiye kumanuka mu makuru ahari muri Rayon Sport. Ibihari, what's new, nibiki wamenya, none umuntu akabijyamo muri detail. Fite ingingo nshaka kuvuga kuri Rayon Sport, ingingo byibura eshanu. Ariko mbarari iki kiganiro ku bantu mukunda umupira urimo amanalize, icyo bita analize. Video ikurikiriye ndakombina imikino ibiri, ndakombina umukino wa Rayon na Gorilla no APR na Muhazi, ndaziba sesengurira icyo bita game analysis cyangwa se team analysis zose equipe zose nyine kuziganira iyo match ko nyibona, negeranya ama facts buryo bw'imikinire. Ibyo byo birasaba umuntu ukunda ibintu bya coaching, ure interese no kumenya amakipe kwa kina n'ibindi. Niyo video izakurikira ingiyi ndi gukora, ariko iyo ngiye kwicara nguhereze amakuru ari mu byiciro bitanu. Icyiciro cya mbere ni icyiciro kigaruka kuri Robin Ngabo. Ni Robin, ntabwo ari Ruben. Robin Ngabo, ndagaruka kuri operation Rayon Sport yakoze yo kumubuza gusubira mu itangazamakuru kuko ari igitekerezo Ngabo yaramaze kugira kabisa. Ese wari uzi ko Ngabo yashatswe n'amaradiyo atatu? Ibyo ndabigusobanurira, mbikubwire ayo maradiyo ayo ariyo, uko ibintu biteye. Ngabo ni umunyamakuru ukomeye, n'uburyo Tadeo yavuze turamenye. Uramenya ibyo Ngabo agiye guhabwa kugira ngo agume muri Rayon Sport, uranamenya n'impamvu ubundi Ngabo avuga ngo sinanava muri Rayon Sport akurikije abayirimo uko babanye. Uramenya ase Ngabo ubundi ahurira he na Muvunyi? Ni ibintu nawe wumva wamenya. Iyo ni ingingo ya mbere. Ingingo ya kabiri, turaganira kuri Rayon Sport yahuye n'abakinnyi, umenye ibyo babasezeranyije, umenye ibibazo by'ibirarane byabo bya Marocritoma, ibibazo by'amaprime, ibibazo by'imishahara uko biteye. Rayon Sport yashyizeho prime yangahe kuri aba bakinnyi? Icyo nacyo ni ingingo ya kabiri. Ingingo ya gatatu ni ingingo nza gushyira ku bijyanye no kuba Rayon Sport yarahuye n'ubuyobozi bwa Skol. Kwanza nayigiriye kabiri. Ura kwa Rayon Sport n'umuyobozi nyiri Skol ku rwego rw'isi, turabigarukaho. Tuza no kugaruka kuri bisi ya Rayon Sport aho bigeze ibyayo, hanyuma tuze kugaruka kuri match, imyiteguro ya match ya Rayon Sport na Gorilla. Ndabaha ibyo bita match fact, ntabwo ari ukujya mu maanalize menshi. Ndafata ndabaha situasiyo z'abakinnyi, abahari, abadahari, abakoze imyitozo, abakifite imvune, abashobora kubanzamo cumi n'umwe, ndetse n'ibintu key points z'imibare ijyana n'iyi match Gorilla Rayon. Ibintu nk'ibyo gusa. Hanyuma nababwiye ngo ikiganiro kiza gukurikira ndakigutuye. Turajya muri tapi vert, turajya mu kibuga, uramenya APR, umenya aho bipfira mu mikinire yayo, uramenya aho bipfira mu mikinire yayo cyangwa se aho bikundira, uramenya Gorilla aho igoraniye, uramenya Muhazi niba ifite imbaraga niba ifite weakness. Turaganira abakinnyi, turaganira abatoza, turaganira umupira. Video ikurikiriye igirebu yirangiza, ariko niyikurikira ndayigushishikarije. Niko biteye, nitwa Rugaju Rigan, ndabashimiye, ndabasuhuje. Munyemereye tubanze twikoze muri Action College. Action College ndi gutangamo ubutumwa bumwe gusa. Ubutumwa ndi gutanga ni ubuvuga ngo abantu mucuruza muri mu mijyi itandukanye y'igihugu, cyangwa se abantu muziranye n'abantu bafite amadepo aranguza
cyangwa se ubwo nama depose nama supermarché cyangwa ama boutique manini bashaka gukenera isabune yo kuranguza abandi bantu cyangwa se nawe ushaka nk'amakarito yawe 50 icyumweru gitaha reka mbanze nkubwire yuko agiye kuzisabune nshya yitwa Action Clear. Action Clear izaza ari isabune iteye ubwoba isabune izweho n'abahanga ni isabune izweho n'abantu b'abanyabwenge bo ku rwego rwo hejuru pe umva baragiye barayicarira barayitunganya bayikoraho akazi isabune ni ibindi bintu imeze neza cyane imeze neza I'm telling you ni isabune kabisa ya bien sana iyi sabune rero niza kuza uzayirangura uciye kuri 0/7/84/62/68 cyangwa 0/7/82/63/95 0/7/83/95 mutangire mwitegure mumenye ko igiye kuza yitwa Action Clear ubwo abantu muranguza abandi mutangire muhamagare babazanire kuko irahari muri stock ikindi bazafite isabune zo koga zo kumesa amasavo liquide bizaba ari byiza rero kuba wababera umudistributeur mu bambere kuko inyungu irimo uzajya wamamazwa kuri channel rugaje gane sport unamamazwa kuri radio Rwanda ibaze icyo kintu tubwira abantu kwiyo sabune ihari none kuri Instagram ya Knowless Butera ya Israel Mbonyi ni ya Kiramani uzajya ugaragaraho imagine abantu baranga aho isabune za Action Clear ziri niki kirenze cyo hari uwundi kwamamaza abantu mufite amabutike cyangwa supermarché akomeye mu mujyi wa Kigali no mu ntara mwari mukeneye iyo exposure izahituma nibindi ucuruza birangurwa ngiki cyo rero yaje gukora aba bavandimwe ba Action noneho bagije kuri Action Clear ariko ndi kuri Action College ubwo nyine n'undi niyo ifite n'ishami rya Action Clear ikora iyo sabune ubwo rero ntibibaze no kwiga ibindi imyuga nibindi bitandukanye twamanutse muri Rayon Sport yes Ruben Ngabo reka manze mbabwire ko ku giti cyanje ndamushimira cyane thank you bro ahantu hose uri ushaka kataka kano kakaguha njya mbikubwira cyangwa se nawe ubwa ushaka kukareba ko ndabizukunda rwa Jugan Sports thank you thank you kubera ko Ruben Ngabo c'est quelqu'un ni umuntu wamfashije kugaruka mu bintu byo mu Rwanda cyane Ruben Ngabo dukorana kuri Radio 1 ndabyibuka yaje mu 2020 mu kwezi kwa gatanu covid irimo banzanye mu kiganiro cyakumanywa nifuzaga umuntu z'umupira wo mu Rwanda kuko nyina nakoraga mu kiganiro cy'amakuru y'Iburayi gusana rugimbana nimugoroba Ruben Ngabo rero aje mu kiganiro cyo kumanywa kiba saa 6 kugera saa 8 tugiye gukorana yarantyaje uko mubona nitereka kuri murera nkabameze ntya ntegeta nyikeba shira ku ruhande EPR mba nkeba njya ku ruhande yanamfashije burya kukumuzana mutangazaji antamika EPR nanjye nazajya nkeba mbahaho noneho mugabo amareyo ngakeba mbahaho ibintu biragenda biba uburyohe bimera neza cyane mbanje kumushimira uyu mujene nakoranye n'abanyamakuru benshi b'abahanga n'umwe muri bo mujene ufite icyongereza neza ufite ambition ushaka kugera ku bintu bikomeye ushaka kwiga ushaka kumenya njye murabizi ko ibyanjye ni ukwanaliza cyane ariko wabonaga anakubaza ni se bro ibyo urabona bimeze gute ibintu ni ukunganirana abafite amakuru afite information cyane aranabikunda cyane ku informa noneho nje nkanaliza tugakora ikiganiro cyiza umva kiryoshye vraiment yaranyankadiye muri football muri sport rero kare muri football rero kare kwako hari ama individu ntari nkimetriza kubera gukomeza kwirebera iby'urayi hari umwaka nari narabaye Kenya hari ibintu nametriza nakurikiye yankuri icyo kintu cyo gukuramo iyo ntera yabayeho ndahari niyo ntera yabaho ndi mu mupira w'Iburayi kurenza wo mu Rwanda amfasha kongera kungarura ku you know angarura nyine muri aya mapipe manini vraiment ndamushimiye Rayon ntimwahisemo nabi mwahisemo neza kumugira umuvugizi
mwatekereje neza cyane mwatekereje neza kubera iki Tadeo nje numva yuko yagize ubwenge na muvunyi ndetse bukomeye bwo kugumana ngabo icyambere nureba Ruben ngabo ni wa muntu ukuntu abayeho ntabwo akunda ibintu by'ibibazo n'abantu gusirira matiku wapi n'umpetro smart wikorera ibintu bye ndamwita umpetro ariko n'umusore no umuje n'ukuze n'uko repetitif frere na niko mwitane nta nicyo biba binamutwaye ariko nta hatagira ubyumva nabi ni nkomeza wenda kugenda nibeshya nk'abantu umpetis ntumve ko ari umwana n'umugabo ni ya ngabo rero n'umujene ufite uburyo abana neza n'abantu Media y'u Rwanda akenshi buriya kugira ngo ugire icyangiro bituruka ku buryo ubana n'abantu. Bana bibonye nko kuri kesi yange abasifuzi. Abasifuzi bamwe mu babikoraga ntago ari abasifuzi bose babihaga itangazamakuru kugira ngo ribikwirakwize noneho banyatake bantuke ewana ariko babi naga nko kwa bakarenzi kwa barejisi bakabatereka ono umuhungu wacu ni murumuna wacu nta bibazo tugirana nta ntabwo tuza kumutemera witaka ngira ngo mwumvishe nk'ikigano cyo kuri Fine FM byabageragaho ba Grand Frere bakabati nono kandi ntabwo ari bya bindi ngo bya solidarite ya media oya nuko ari aba Grand Frere na nkundana na presi uko bakora ibintu na minia urumva haramutse nk'abantu bakureze nono na medika gukubita abantu mukora ibintu bimwe abantu bahita atari kuyu muntu harimo ikibazo ariko iyo bumva hari iki kintu cy'abantu bakumva nta kindi gituma bakumva ni igihe ushobora kuba ubabanira neza so iyo rero utabikora babayingana bakastari ba shehe ugumuze BNB hari ahandi Karenzi Regisu haje na Kazungu iyo mutabanye neza kuzindi radio kuri radio DC bahiti iyo mutabanye neza donc iyo hari akazi ufite uzabireba nk'indi kwamamaza Kigali Universe. N'urugero ndi kubaha rwanjye kugira ngo mbihuze na ngabo abanyamakuru dukorana n'abandi bahandi nibo nkoresha. Ni ukubera iki? Nango umusaba service akemera kuyiguha kuko nawe azagusaba indi akabazi ko wayimuha. Ariko iyo ubana nabi n'abantu rero nta kintu wakora ngo gitere imbere. Rekare ngabo rero amastering icyo kintu. Ngabo azi kubana n'umuntu wese. Woroheje ukomeye ukize ukennye ukiza mu mwuga umaze migihe arakomunikape ajya mu magrupe y'abanyamakuru bose agashyiramo informasi ashaka gutanga za Rayon Sport noneho n'umwandikiye mu gikari ntarebe ngo ari kuri urwego akagusubiza ibishoboka bien sûr ntago uko nyine abantu babana umuntu agira a selecting abantu be nyine kamembo bagufasha muri PR niko bigenda gusohora ibintu byawe n'izo kubishaka ariko ntago nabandi nyine batariyo muri crew cyane ntaga kwirengagiza muraganira akagwa bigomba kugwa biri ku rwego rwawe akaba n'umusirimu n'umpetit smart mu mutwe ufite ubwenge ufite ama connections n'abantu ku buryo PR buri isaba ko ushaka no gufunga nakantu mu gikipe bitameze neza ukabwa abantu banini bakabari bo bahita basunika ikipe bakayirundura bakayisundura kandi mufashe please musove bakazi kanje ikipe mu kamembo muyirwaneho ya rero mwakoze neza kumukipinga Tadeo ndetse na Muvunyi koko mwarebye kure mwagumanye ipion ahanini ifasha mu buryo butatu ngabo agufasha iyo muri gutsinda kuko azi kuvuga the arts of public speaking ngabazi gusobanura ibintu ngabajya kuri radio nibikipe iri gutsinda yaje guhamagara abafana avuga ati dufite ni match muze mwitabire ni gutya ikipe itwana amafaranga no kuma match amato ya muri abantu bari kuza kuri match za Rayon donc azi kuguhingingo kandi agakina na mind z'abafana buri match akabafite ikintu yaguha gisa kiguha impamvu yo kuza kuri iyo match na Rayon namuhazi umva ari ibintu bida huye cyane bikabije afite ukuntu abigorunzura akabishakira ingingo akabishakira ukuntu abisobanura akabidefanda kubatwizwa imanza arakaza mutwe reka mpagere icyo ni icyambere azi kuvuga icya kabiri ngabo ni umuntu uzi
kujongera n'ama situation akareba azi gusoma ikirere akareba situation ihari akabona wenda mukeba bimeze nabi akamusonga akamukubita akantu kuri social media agakomeza kugenda atuma abafana ba mukeba barakarira ikipe yabo ubwo ni nyamukandagira nyine mba mvuga haba nk'akantu nta apel yatsinda ibitego biri kuri penalty agahita yandika ati ikipe ko iri gutsinda kuri penalty bimeze bite akaba agashyizemo yabona nka piramide ikuyemo agashyiraho agafoto k'indege agakora utuntu dukomeza gutuma abafana ba APR biyumva nabi nicyo bimaze burya ni ukuvuga ngo wataka opponent indirectly ukamuteza mu mwiryane abafana bakababaruka ukabasonga naho ngo abara situation za babaza mukeba akabara na situation zo guproteja ekipe ye hiyo Rayon Sport itahembye ngabaza kuri radio akubwira ati nibyo ati nibyo hari birarane cy'imishahara bitarishyurwa hari bana bya rokitoma bitarishyurwa ukumva bitangiye wumva ari nk'ibintu wagira ngo agiye gukasa ikipe ye reka rero ajye kubidevelop umuhungu wanjye atariko ati zini situation zibaho mu mpira ati zini situation zibaho muri Rayon Sport ati se n'ubwa mbere Rayon Sport umwumvishe imaze ukwezi itarahemba atariko se rero irambura igaheza ati kindi dutegeje amafaranga ya score ati niyo mpamvu none kuri iyi match naje kubahamagara ngo muze muri benshi turiye ko twabona amafaranga ati tuhite tubona nyine aho twongeraho duhite duhemba ati rero naho abafana barabizi ko nta handi dukura ati twe nta wuduha ubwo akabarashe kuri APR uramwumva ariko ati ashaka kuba yatukura muri Minadefa akarombyemo donc umufana wari akaba ati ngomba kuba mpari niba nta handi kura ngomba kuba mpari niteretse byoshye cyane nkayihereza ibyo bitatu nkayibyo bitanu ikipe yanjye ikamera neza cyane azi gufasha ikipe donc kugarda umwuka wa ekipe simwita umuvugizi wa Saddam Hussein ngo niwe wavuze ati Baghdad turayifite kandi Amerika abanyamerika bazirika ba Amerika buzuye Baghdad amadarapo ya Amerika bamaze nyine no kuyashyiraho ngaho bamaze gushyiraho ama military base yabo we suku amahirwe afite uyu mwaka ekipe iri gutsinda icya gatatu kikwereka ko ngaba ari umunyamakuru ari umu peer cyangwa ari umuntu ushinzwe ama ibijyanye n'ubuvugizi ku rwego rwo hejuru ni social media za Rayon Sport zirapdatinga ziri active urabona amafoto y'imyitozo urabona amafoto y'inama y'inteko rusange urabona update muri match nyirizina tujye dushima abantu dukunze guhura n'ibintu abantu ati mwanenza ba ariko ntabwo buri itangazamakuru kwa negativiste gusa sometimes we have to see the positivity and talk about it iyo bihari si buri gihe kuko n'abasifuzi bavuze ngo twarabatutse barabyakarira cyane bigira binini ariko nk'ubu kuri june ya 10 nta musifuzi wasifuye kuri match ya APR n'ikipe ya vision ubu ba ntago zasifura ntago ba mudezi gusa ntuhita ubyumva wasifuye kuri match ya Rayon nawe na Etincelles nawe ntabwo ba mudezi nawe ntago zasifura ese ibyo ninjye wabikozera nikomereze batavuga ngo nabavuzeho mubwiye ko batabadezinye simvuze n'amazina yabo ntago babadezinye kuri june ya 10 nabo batabadezinye nawe umwuka agusobanurire nawe wakumva kuki batabadezinye kuko Etincelles yareze na vision none kuki batabadezinye iyo biza kuba wenda ari utuntu duto maybe bare babiyoyo nanye nako ari ukubeshya kuko sivuze baragira ikintu cyo gusubira mu byabaye bakanyuzamo amaso bakaba ataka ibintu kwibeshya bakaba babitorera kuko bakora inama yabo buri wa mbere abantu ntibakore neza nta mutima mubi nta mutima w'ubugome nta muntu agambiriye gusebya nta muntu agambiriye gusenya nta muntu agambiriye kubuza umugati nta nubwo ari na
ntabwo ari nacyo kintu kiba kindimo murabizi singira ishyari n'imitima mibi sinabyo nkoramo ntago ndi umusifuzi ngo mvuge ngo hari unifurize ikibi no way uwari we wese vraiment ni kwa kundi twese tuba turi part of the game tugakeburana sibyo kandi niko nyine igihugu kimera abantu baholding an accountable abantu holding an accountable muri media twakoze nabi umuyobozi umuvugizi wa ribu murangira araza akadukebura akabati nyaboneka muri showbiz mugabanye muri muri sport mugabanye mureke mureke ibyo bintu nibyo nyine no uri umunyarwanda ndi umunyarwanda turarebana ikitagenze neza tukareba ko twakigarura bitararengera so na ni muri yo niyo muri yo sense nabivuzemo iby'abasifuzi nuko zari zimaze kuba case nyinshi starting last season murabizi Kenzi yabivugaho murabizi Rayon Sport yanisha musifuzi wa Isifre nabi murabizi iyi sezo mukura yari ramantaga kuri maze ngo bayangiye igitego murabizi vizi byayo murabizi bya Etense murabizi ni byinshi pe namwe murabizi ibyo byose rero mu gihe byari biraho kuvuga uti rugaju akoresheje wenda rangaje kakaye bibaho ushaka gucikwa uri kuri micro ukoresha rangaje iri hejuru sounding a little bit nkirimo kwataka cyane wenda ruko wabaye driving cyane no kutabona ku cyabaye cyari fair ntibise neza so aho bishobora kuba byarakomerekeje sorry for that ntabwo nshaka ko hari umuntu wenda wicara ngo yumve ko hari agenda runaka yo kumusenya umusifuzi na singombwa na for what mbi ngungukire miki na mpamvu ariko muri rusange ukuri n'ubundi ntabwo kuzabura kugaragara kuba bataba designe nayo ni message kandi iyo message ifite iki sobanuye twikomereze nandi kuri Ruben Ngabo ibyo bintu bya social media abikora neza niyavuze ibintu bitatu navuze 1 uburyo ajera situation yaje kuvuga kuri radio uburyo azi kuba yakwataka mukeba mu bwenge 3 nuko ngabo 3 chose nuko afite ikintu cya cyo gukoresha social media neza kuko nabyo biramureba iyo ibi bintu amaze kubikora rero bituma akazi ke kaba kagenze neza vraiment PR iba yakunze ya ngabo rero mu minsi ishize byagize bityo birazenguruka navuze radio eshatu ariko nenye radio ya mbere yatekereje kuba yagarura ngabo mu kazi ni BNB FM niyo namenye mbere y'izindi yatekereje kugarura ngabo mu kazi mu buryo ari buze kuba akora agahimbaraga ikiganiro cya mu gitondo kuko wabonaga ko ngabo ari umushaka gushyira imbaraga nyinshi cyane mu ma update nibyo bintu yanakoraga kuri Radio 1 akamenya makuru menshi akabdatinga so wabonaga maybe abayobozi ba BNB batekereza ko yashyira na mu kiganiro cya mu gitondo kimwe kibanza akagikomeza akagikanyaga kikagira imbaraga kikaba kirimo full of information mbere yuko umuntu ajya kumva ikiganiro icyo ari cyo cyose kuri radio akabanza guheraho Rayon ngabo aravuga ati irambumbatiye nanjye ndayibumbatiye ntabwo ndi umuvinge aho ngabo ntiyagiyeyo radio ya kabiri ni Radio and TV 1 Radio and TV 1 bashaka ngabo bari no kuma offre itangaje iri hejuru hari n'undi munyamakuru ukomeye ndumva nta n'icyo binatwaye kumuvuga muramira Regis bashakaga ko bakorana ikiganiro gikomeye ibiganiro biraba ariko ngabo akomeza kugira umutima wa rero rwose Bosken yashaka no kuma amafaranga arenze yo muri rero ariko ngabo ubona ko yarafite ikintu ari gukora projection imbere akareba kure kabati imbere bishobora kuzahinduka ubwo byabaga sezo yararangiye nko mu kwa gatandatu mu kwa karindwi gutyo
aribwo ngabo Radio One yamushakaga hakaba icyo kintu cyo kureba akaba ata amatora agiye kuzaba muri iyo mu kwa 10 hashobora kuzaza abandi bantu bakaba abana nibirenze uko kwihangana yagize ndababwira umusaruro wavuyemo Radio yindi yamushatse ni yo iri obvious mbere yuko ijya gushaka abandi ni Fine FM Fine FM yashakaga ngabo nk'umuyobozi w'ikiganiro ariko cya kabiri Fine FM yashakaga ngabo nk'umunyamakuru buriya Karenzi yubatse ikintu ni nacyo natwe na Rugimana twakoraga cyuko dukora ikiganiro noneho umuntu akagabana na radio ikiganiro ari cyawe murabizi ko icyo gihe Rugimana yabitangiranye na Rutamu bakagabana na Kensi 50-50 noneho nyuma Rutamu ajya muri Amerika Rugimana harahasigara none hari amakazi Rugimana burane bakampaye imbere hanyuma na Karenzi yafashe team yubaka ikiganiro ariko bagabana percentage z'amafaranga yinjiye yo kwamamaza noneho akagira amapercentage aho abakozi nyine bakorana ubwo haba harimo ibintu byinshi mubarana isoko wazanye urabona ko komisiyo yangahe amafaranga yinjiye nyuma yayo umuntu yatwaye buri wese ya komisiyo ze asigaye nangahe turayagabana gute banavuga ko Karenzi rwose ngo ibintu byo kuba yavuga ngo ndi bossi ngo arya amafaranga wenyine barambwiye batoya bati rwose ni wa muntu ati wabonetse nka dibi amafaranga menshi kuzamo kaba bati okay tukabane nanye ngire mfata atari ko ari nka company zanye make hari gihe avuga ati ntacyo abandi nibafate nge nta kibazo donc afite Karenzi afite amafaranga ariko biragaragara muri ubwo buryo ariko Karenzi yatekerezaga ko mugize umuyobozi w'ikiganiro none ngabo akazajya bafasha kwishyuza amakampani bamamariza kuko nabyo ni akazi ndetse no kubafasha gushaka kandi muri negotiation ko ni umujene yambaye neza agakostume agakomanga ahantu akaba donc akakusobanura ikiganiro ko giteye wamwumva kandi ikiganiro cya Fine FM ni ikiganiro cyiza gikomeye gikurikirwa cyane murabibona imibare irivugira nyine nta gishya nyine murabizi ko ari ikiganiro kimwe mu byiza dufite bya siporo mu gihugu iyo rero ufite n'amazina manini burya biroroha gucuruza ikiganiro so ngabo nabwo ntiyabyimye amatwi yarabyumvise arabikonsidera ofe nziza Karenzi yamuhaga nziza cyane nabwo irenze yo muri reyo ngabo yongera kureba kuri abatoya reka ntegereze abazaza bo muri reyo ndebe bazaza bameze bate Ruben Ngabo ibyavuba nanone yashatswe na Radio TV 10 Radio TV 10 gushaka Ngabo byari muri gahunda yo kuza gusimbura Anta na Kazungu bari bamaze kugenda Ngabo nabyo yarabikonsideraga ko wabonaga afite icyo kintu cyo kuba yagaruka muri media ariko yarategereje kubanza kuganira naba bagabo bafite Rayon Sport mu biganza notama Tadeo ndetse na Muvunyi ngabo rero dore hahuriye na Muvunyi bijya gutangira ngo bajya kuza mu itangazamakuru ngabo yaganirijwe na Muvunyi ubwe ngabo yandikaga ku museke no mu kwandika ku museke akunda reyo buri abanyamakuru natwe tuba dufite amakipe dufana ese mwe mubona mfana iyi ni reyo cyangwa ni APR mu byandike muri comment mubona ndi igikona cyangwa ndi gase ndi ubururu n'umweru cyangwa ndi umukara n'umweru mubona ndi he mwandike muri comment hanyuma ngabo yakundaga reyo umunyamakuru nawe nyine agira amaranga mutima ntiwakora itangazamakuru rya sport utaragize ikipe ufana icyo usabwa ni ukutabigaragaza nyine mu kazi kawe cyane ngo bibe too much bigera aho uba biased utwarwe nabyo n'ibigaragara fact ntuzivuge niba ikipe ufana ikina nabi cyangwa se ikina neza ugomba nyine kubitanga uko biri donc utongereye utanagabanyije ukabikora fairly nk'uko ubikora no kuzindi ikipe sasa Ruben Ngabo Muvunyi yaje kumufata baje guhura mu myitozo amuha lift amaze kumuha lift bagenda baganira arambwira atakosha atakubundi wowe ati wandika gusa ku museke ati yego se niwajya kuri radio ngabata izo mana sayo mahirwe nayabona muri iyo modoka ako kanya avuye mu nzove
bakiri kumwe umuvunyi yafashe telefone ahita hamagara umuntu witwa Mugabo Justin. Mugabo Justin akaba nyiri Isango Star, akaba umureyo wa Hatari. Muvunyi aramuhamagara ati muraho neza Justin, ati muraho neza president, nakubwiye ko abareyo bose n'abaperezida bareyo bita Muvunyi president. Ati ati hari umwana nshaka kukoherereza, ati n'akana kacu kakareyo, uyu mwana akunda reyo cyane, ati ndashaka yuko wiyaranje ushaka aho umushyira muri siporo kuri radio yawe. Justin se hari ikintu yakwima Muvunyi, abantu babareyo n'abantu bameze gutya, bari close, bari very close, babishuti babana babagabo, ni babagabo usanga banagurizanya miliyoni 40 nta nyandiko bakapo naba nabagabo se nkana ama miliyoni 40 nga n'abantu bizerana n'abakiri abakiri niko babana. Aramwe ati okay, ati umwana naze, umwana aze ejo aze. Araza hageze batangira nyina mukoresha kuri tele gahoro gahoro, nyuma mushyira kuri mikro atangira kumena imiti yava ku Isango, nibwo aje kunsanga kuri radio hand icyo gihe muri 2020. Umwe makuru mwiza, makuru mwiza vure, mubona ko ni sawa cyane. Noneho Ngabo urumva ko Muvunyi ni umuzanye muri radio. Ngabo rero wabishuti na Jean Paul, Jean Paul ari umuvugizi wagiye muri Canada, bibaye aho Jean Paul agiye muri Canada, mbo bamusabye abona bamusimbura yatanze muri Ruben Ngabo. Maze gutanga muri Ruben Ngabo, ubuyobozi bwari buhari bwa Jean Fidèle bwarabanje buratuza. Jean Fidèle ubwe yihamagarira Ngabo, Ngabo yanangishije inama nka Petit Frère, ni umuntu wanjye cyane, ambwira ati ruga mve muri radio ko Kenisi yakundaga Ngabo ku rwego mudashobora kwiyumvisha. N'abantu b'inshuti Kenisi ahamagara Ngabo gutya bagatera story bakaganira, n'ibintu by'ubuzima busanzwe wagira ngo ni abantu bangana. Kandi Kenisi reba ukuntu ari umugabo mukuru na Ngabo ari umujene nyine yo mu kigero munsi yacu, ugasanga nyine baraciringa barahuza bagasangira bakaganira, Kenisi akamuha n'amafaranga. Kenisi akundaga Ngabo cyane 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 ku buryo ntekereza ko no mu banyamakuru yatakaje ba bakimuha ku mutima akunda harimo Ngabo. Noneho Ngabo birangira nyine afashe decision kubera offre nziza ya Rayon, nibyo Jean Fidèle yamusezeranyaga yanamuhaye ajya muri Rayon mu buvugizi. Contrat rero yari irangiye, ariko yarangiye hari inzibacyuho yuko umugabo witwa Ngoga Roger ariwe president waruhari w'inzibacyuho wa Rayon ategereje gutegura amatora, aranayategura birangira uyu mugabo yitwa Ngoga Roger abwenga batihangane abazaza kuyobora ikipe bazareba niba mu bushishozi bwabo baguha kontra, sinaye guha mfite ukwezi kumwe, ariko niba kwemerera kukomeza bizabivuze ko nuko ukwezi bagomba kukuguhembanye kuko wagukoze, kandi babona mutakomezanya bazakwishyura uku kwezi kuko ari mu nshingano za ekipe murangizanye. Ngabo rero nyuma yo gutorwa kw'abayobozi ba Rayon yayihuriye na Tadeyo ari babiri, Ngabo akaba yarabafashije abagira inama ku bintu by'amatora, igihe cyo kubitangaza uko byakorwa uko byagenda. Ngabo ababwira situation iri muri ekipe n'inzego zari zaje kugira ngo zishyire ibintu ku murongo, zirimo Ministeri ya Siporo ewana bagarura abasaza muri ekipe bona RGB n'izindi nzego, bari mu bantu baganiriye na Ngabo. Ndakubwiza ukuri, Ngabo yakoze akazi gakomeye cyane muri ano mezi abirashize. Abantu batazi uyu mwana w'umuhungu yaryamye kuri Rayon arahatana ekipe ayishyira ku murongo da, arebyimba umujene ikipe abasaza barebye ibintu akoze aho bahuriraga za rebero. Muvunyi aravuga ati uyu mwana ntaho ajya, ni nanjye wamwizaniye, ati uyu mwana mumugumane. Ariko byagomba nyine ko ahura na perezida wa Rayon, ubwo bahuye na Tadeyo. Tadeyo yamaze kubwira Ngabo ko ntaho ajya, ati ndetse n'ibirarane by'imishahara y'amezi atatu Ngabo atarahabwa, ati ibyo biraha urabibona urabihabwa, tuza shyira umutima hamwe, itse umutima mwana wacu, turaguha iby'ikipe kugomba by'ibirarane, kandi warakoze kwihangana ugakora muri izi kondisiyo ugategereza
reka tugusarure ngabo yarafite impungenge z'uko aba bagabo bari muri leyo ntago aribo bazanye ibintu bya formule yo kugira abantu benshi muri biro donc kugira biro ukagira abakozi bakora bo bumvaga bikundira abakinnyi badirenga n'abakinnyi n'abatoza bakumva ko Rayon Sport igize abantu nka babiri b'abakozi nka dafu ndetse na SG baba bahagije ibyo ngo by'abantu babavugize ntabyo yatekerezaga ntabyo babaga barimo cyane cyabaye bambwiye bati ntabwo bishoboka ati ntabwo wagenda urakenewe ugomba kuguma dore mu byo rero ngabo yemerewe umushahara we ntabwo ndi buvuge ntabwo byaba ari ikintu cyiza cyo kuvuga ariko ni umushahara mwiza nyuma kwishyurwa birara naharwa kontra nziza kurusha iyo yari afite ni kontra iri buherekezwe n'imodoka ngabo yatangiye kwiga imodoka ngabo arahabwa imodoka arahita aba umwe mu bantu barenga 300,000 mu Rwanda bafite imodoka hari imodoka zirenga 300,000 mu Rwanda ngabo nawe ari muri abicaye muri imwe batwara congratulations my brother urabizi since day one njye narabimubwiye namwe ni ngabo wa mwana we iga ibintu by'umupira ubicengere cyane ubikoremo masters namwe ni iki gihugu gifite abantu b'abahanga muri vetting nta gihe bizafata uzaba umuntu wa danje nawe akabingaruraho ati nawe byige ati nawe byige iki gihugu gifite abantu b'abahanga ati nawe ibintu buryo ubisobanura by'umupira ati nawe abantu bazakureba baguha umwanya ariko nyine nicyo ngundira u Rwanda ruri fair pe rurakureka ugakora abantu bakureba ukajya kubona ukabona comes from nowhere hari umuntu gutanze bakakwigaho bakareba batuye umuntu arakora neza nuko umuntu abajene bari kubona imyanya ikomeye ukabona bahise bakuzana mu mwanya wa hatari so rwose hari nk'abantu nababwira ntabwo byantungura mbonye jire wo muri federation igihugu kimwohereje nko muri CAF cyangwa se muri za FIFA mbona ariyo next move ubona ko ibintu azi n'ibintu muganira bwo nkubwe bwenge bwe ni sawa ubona ko nka Karenzi mu bintu bya leadership ya sport muri kuri top level nako ari umuntu wazatekerezwa nkurikije ndavuga ni opinion yangi ni personnel hatagira umuntu byumva ko hari uwo mvuze ngo wenda ngo ngira undi siga ndi kuvuga gusa banjemo nkurikije uko mbitekereza ku giti cyanjye nta analyse iri personnel Karenzi ubona ari umuntu waba munini mu bintu bya sport nanya we hejuru abanyamakuru Karenzi ngabo ubonda bwa abanyamakuru Jire David Bayingana nabandi benshi buri wese yareba nyine akurikije uko abona umuntu ni ni opinion iri personnel nawe wakwandika uti ndabona umunyamakuru yajya hagakora neza uyakora ibi yagakora ibi neza namwe mwandike mu bitekereza ngabo rero arahabwa imodoka arahabwa umushahara uto yahabwaga aratangira arakomeza akazi nta nubwo gahagarara kwanza nubakarimo ibintu ari mu ngamba umujene wanjye araryoshye nibyo Ruben Ngabo ibye ndabishoje bita binjyana kuri Tadeo na Muvunyi bagiye kureba umuyobozi wa Skol umuyobozi wa Skol ni umugabo witwa Thibon ni umubirigi nka kuri ya Thibon kurutwa bimeze uyu nyiri Skol yari ari mu Rwanda yaje kumenyekanisha yitwa Skol Malt ni kinyobwa bari gushyiramo imbaraga ngo kimenyekane bari gusunika cyane icyabaye rero nuko bafashe Kigali Universe muri weekend ishize barahatwika bazana baraperi bazana ba Kevin Kade bazana ba Juno Kizigenza byari show I'm telling you uyu muyobozi yarahari ari kumwe na Gael nyuma rero nibwo abayobozi bari bamusabye randevu araye bemerera barahura bamubwira uburyo Jean Fidel yasize avuganye na Skol ko izabaha 120,000,000 zitari ku mafaranga Skol isanzwe hariyo kandi ayo mafaranga si deni ntabwo ari inguzanyo ni amafaranga bayihaye
aya mafaranga miliyoni ijana na makumyabiri bayemereye Jean Fidèle muri wa mwiherero wabereye I Nyanza mwibuka wagiye amabazo y'amafani club hakavuga ibintu ngo Jean Fidèle ngo yagiye gukora lobbying ngo bazamutore mu matora ariko mu by'ukuri score umufatanya bikorwa yashimye imikorane na Jean Fidèle imubwira ko izamufasha mu kwishyura bimwe mu bibazo by'amafaranga barafite nibwo bikomitinze ko bazahara iyo miliyoni ijana na makumyabiri nyuma y'igihe gitomba byemeye batarayarekura nibwo hatangiye kugaragara ibimenyetso ko Jean Fidèle ashobora kwegura babaretse kuyarekura kugira ngo arebe ubundi buyobozi buzaza bwajeho bita bisaba umuyobozi nyiri score ku isi nyirayo owner arabyemera ko bazahara iyo miliyoni ijana na makumyabiri zo kwiha gusa kugira ngo igabanye ibibazo by'amadeni ifite ni nko kwakira ubuyobozi bushya ariko anemera commitment yari yakoze ku bwa Jean Fidèle baraba miliyoni ijana na makumyabiri byatumye ibirarane by'abakinnyi ba Rayon Sports ibirarane by'abakozi ba Rayon Sports biri buze guhita bikemuka umva ibibazo Rayon Sports miliyoni hafi 400 ifite aho ziva ifite urebye ukwezi ni gushaka kwa 11 kandi kwagiye nitugeze mu matariki 20 baratanga ukwezi ni gushira barabasabwa gutanga miliyoni 52 z'umushahara ukwezi kwa 11 ariko afite nibirarane bya miliyoni ijana n'enye za mezi yanda birashize badahemba buri abakinnyi igihe abasaza bari bahari cyo babahaga naga prime keza karyoshye ariko nta salary yari hari buri ya Kevin niwe wakomakomye abakinnyi benshi bari batangiye kwigumura barakaye bamwe banavuga ngo turaregareyo kuko rero yari yabahaye amasheke avuga yuko mu kwezi kwa cyenda babishyura donc bagwa sheke bakakubwira ko uzayidepoza kuri banki mu kwa cyenda ugasanga hariyo amafaranga ugahita uyaretira nta mafaranga arari kuri banki ko nyine umuyobozi ntabwo yari yeguye nyine Jean Fidèle nta n'amafaranga yari ahari kevarabwa ati nyaboneka mwijyana amasheke kuri banki bidateza ibibazo abantu mutegereze ubuyobozi buzaza buzabishyura burashaka kubishyura ibirarane by'amezi atatu ubwo urumva ko ufatiye kuri payroll ya Rayon abakinnyi n'abakozi n'abatoza n'abahembwa miliyoni 52 bose hamwe amezi atatu ni miliyoni ijana na mirongo itanu n'esheshatu izi miliyoni ijana na mirongo itanu n'esheshatu ziriyongera kuri miliyoni ijana na makumyabiri z'ibijyanye na recruitment z'abakinnyi aya mafaranga ubundi ngo niyo Rayon ishaka guhita yishyura vuba na bwangu ni ukuvuga ngo barashaka kwishyura izi miliyoni 276 barangiza kwishyura 276 hari amafaranga bagomba kwishyura inzu Rayon Sports ikoreramo ofisiyare yahikorera amezi atatu Rayon kandi ifite inzu zibamo abakinnyi inzu ebyiri bagomba kuzishyura Rayon kandi igomba kwishyura ahaba abatoza iyo ni indi nzu inzu ya gatatu bivuga ngo ubwo zibaye enye hari inzu ofisi yabo hari inzu y'abatoza hari inzu ebyiri z'abakinnyi bari ab'abanyamahanga rero bacumbikira izi nzu zose uko arenye kongeraho kwa steri yabatwaraga mu gihe bari batarabona bisi yabo ngiye kugarukaho nayo bagomba kuyishyura kongera amafaranga y'amarokare bagiye bakora Oasis kwa Jean Fidèle buriya yitangereyo akabajyana bakararayo bakarya bakanywa so ekipi igomba kureba ukuntu yamwishyura ibyo nibyo byongeraho rero n'umusoro wa Rwanda Revenue zikagera muri miliyoni 400 ariko leta y'u Rwanda bicaye muri minisiteri ya siporo ndetse na RGB yamenye icyo kibazo ko gikomeye hari ibyo izafasha mu buryo bw'amikoro ifasha Rayon icyo ni cyo kwishimira dushimire leta yacu iyo bavuze ngo leta ni umugenzi icyo baba bivuze Rayon Sports ni association idaharanira inyungu ni ukuvuga ngo ni abantu bafite ikipe yabo bashinze leta ariko muri bwa buryo bwo kureba kure izi ko abaturage barayikunda ifite ikimare siporo mu Rwanda ifite ikimaze ku byishimo by'abaturage b'abanyarwanda kamen urabireba nyine ukabona ko miliyoni 400 kubwira abantu baje kuyobora wagaruyemo muri ekipa wabwira ati ngaho nimugaruke mwishakemo umuyobozi kwabwira ngo bashake miliyoni 400 nawe urabyumva ko bigoye niho bavuga bati okay score ni babo 120 namwe muri abagabo murashaka ndi mushaka ibisubizo na leta nyine igira ukuntu ibirebe ikareba icyo yakongeraho ibintu bikagenda neza icyo se sinkirangije ayo mafaranga yose rero naboneka arakemura ibyo bibazo Rayon ngo uyu mwaka bihaye intego aba bayobozi bashya
ko bari bube bakemuye ibibazo by'amadeni biri muri Rayon byose kuko mwibuke ko ku itariki zirindwi z'ukwa 12 Rayon irakira Apr muri stade Amahoro mudure yirimo kuko Rayon Sports nyuma y'iyi match bagiye gukina na Gorilla muri iyi weekend ku cyumweru bazahita bakina indi match imwe n'ikipe ya Vision nyuma y'iyo match Rayon Sports izaba igomba gukina na APR kasa mutwe muriro wakotera kure aba we none se ntiyumva ko bigiye guhita bifata indi sura idasanzwe kuko Rayon nirangiza izi match zitsinze hari ikintu gitekerezwa ko yazabino miliyoni 200 uti izo miliyoni zikwehera ugaje baba rakoreyo izakora ati cya 5 ahamaki bakabara ko atazabura abafana byibura bajya hari aha hamaki byibura babara ko bazabona 25,000 byabo bafana 25,000 by'abantu buri muntu nishyura 5,000 bizaba ari miliyoni 125 none bakabara ko nibabona abafana b'10,000 bangana n'abafana urugero 3,000 anako 5 bazafite izindi miliyoni 50 bamaze ku 30,000 muri stade bakabara ko nibabona abafana binoti 20,000 1,000 ni miliyoni 20 tumaze kugira abafana muri stade 31,000 bakabara ko nibagurisha za suits zihari executive suits imwe bazayigurisha miliyoni muri stade ntihaburamo nk'9 ubwo urumva n'izindi miliyoni nk'9 zikiyongeraho bakabara ko stade tuzuye barekera barabara bakavuga bati ni miliyoni 125 guteranya 50 zikaba 175 bakongeraho 20 zaba abandi b'2,000 zikaba miliyoni 195 bakabara ko nibabona 9 za executive suits zizaba miliyoni 204 niyo minimum reyibara reyiravuga ngo hagati ya miliyoni 200 na 250 stadira mutse yuzuye neza muzwe jya 240 birenga baravuga ati aha tuzaba dufite miliyoni hagati ya 200 zo barazibara bakavuga ati ni hagati ya desa na desa 50 hagati ya 200 na 250 icyo rero babarani bakuramo kwishyura stade bagakuramo kwishyura abakoze muri stade n'ibindi baravuga ati nitwaburamo miliyoni zacu nziza 150 dusagura ati zirero nidufatira iry'5 rikaba ari imishahara y'amezi 3 niko babibara aya mezi 3 bakavuga bati kuko araze ejo bundi mu kwa 12 hageze bakabara bati nitubona ibijyanye n'amafaranga miliyoni 120 za score zirahura neza na rokritoma z'abakinnyi kuko barimo ibirarane by'ibya miliyoni 120 kuri rokritoma z'abakinnyi ati cya rokritoma turaba tugikemuye match ya periodo amafaranga yo guhemba payroll yacu turaba tuyimetriza ati turasigarana ibibazo byo kwishyura aba aya mazu y'abakinnyi aya mazu dukoreramo aya mazu y'abatoza no kwishyura utudeni imodoka idutwarira abakinnyi n'ibindi cyane ko nyuma bazahita bajya muri bisi yabo mu minsi 10 iri imbere ngiye guhita njya kuri bisi baramo baravuga bati kwa 12 kurashira byose bifunze ku buryo reyizaza muri returu idafite ikibazo na kimwe ngo cy'amadeni niyo gahunda ihari umuntu yakubwiye ngo aba Rayon nibwo twaza ngo nicyo baba bavuze ngo nuko ngo buriya ngo ntibaraza ngo mubahe igihe gusa gito babanze bishyura mu madeni ngo ubundi ngo muri returu ngo nibwo izaza iryana aba ni abantu batangiye kubaza
abayobozi ba Rayon bashya bati utubwire abakinnyi bahari utubwire aho bakomoka tumenye abanyamahanga dufite ngo ni bangahe bakina ku ihe myanya abanyarwanda dufite ni bangahe bakina ku ihe myanya tumenye imyanya twagura abakinnyi babaza umutoza Robertinho utubwire aho mvukeneye abakinnyi twe mu kwa mbere nk'abasaza b'ikipe score ya duhaye ntitwongera kujya kwisaba leta izaba yabahaye ku mafaranga bazishyura amayo mazu n'ibiki bakishyuramo ibyo birara n'ibindi byo ku modoka bagahemba no kwa 12 wenda leta niba yabahaye icyo gihe baravuga ati natwe mu kwa mbere ku mafaranga azaba yasigaye wenda kuri ayo leta izaba yabahaye no ku mafaranga wenda y'indi match umwe cyangwa ibyiri bazakura mu bafana nyine nyuma ya APR ati natwe ubwacu nk'abasaza turamenamo Rayon igomba kumanura izindi ntwaro zitari munsi byibura ngo yeshatu mu kwa mbere notama nababwira n'imyanya Rayon mwizamu ntizakoraho Rayon muri defense ntizakoraho Rayon muri mediane mu barekupera ntizakoraho ariko Rayon ngirashaka kuranforsari nye d'attaque ngushaka kugura abakinnyi hagati ya 2 na 3 mu kwa mbere cyane abawinga na rutahizamu buriya bavuga ko bare ngatari umusimbura kwa Folanganye bakanavuga ko ubonye umwataka mwiza kurusha Folanganye bamuzana Rayon ngo ni yibitega ubundi niko ibaho rero akaba ati haje ni mwiza ariko umuntu abonye umuhinga umurusha basanego ni mwiza ariko ubonye undi muhinga wakasa mutwe ati dushaka kugura umuhinga umwe cyangwa 2 na rutahizamu wenda tuguze umuhinga umwe na rutahizamu twakongeramo umukino umwe wo hagati ukomeye ubwo ni hariya nyine muri zone z'umunani n'icumi ko kuri gatandatu majari banatabakoroga nibagumana kongiye kujya kuri KCA nawe bazamugumana ariko abakoroze bashaka kumureka bakagura kuri gatandatu so iyo niyo plan hari nizo priorite aba basaza bafite gukoraho ndakumenyesha ko Rayon Sports igiye kutangira kugenda muri bus yayo ya kasamutwe bus iri no kuri iyi foto nyine y'inyuma ihagaza agaciro ka miliyoni 90 iyi bus yaguzwe na Muvunyi akiri perezida wa Rayon 2019 niba nibuka neza 2018-2019 aho amaze kuyigura bumvikana ko bazayishyura mu byiciro yayiguze n'Akagera arabwa ati izi miliyoni 90 tuzagenda tubishyura buri kwezi miliyoni 10 kugera amafaranga tubarimo ashizemo yishyuye amezi 5 ngo ni miliyoni 50 hanyuma ahita ava ku buyobozi haza Sadati kubwa Sadati amafaranga ntiyaboneka kuko bashwanye na Score amafaranga arabura ahita hazamo na Covid ntiwarenganya Sadati wa Covid nta mikino yari hari n'amafaranga yari ahari kwishyura birananirana ya BC bahita bayibaka Akagera rero kamaze kwibaka karagiye karayiparika nje sinzi ibintu by'imodoka ariko ngo buryo iparitse imodoka ngo igiye kinini ngo ibyuma bimwe ngo birasaza ngo ikangirika ngo itame n'amavuta y'ibintu nk'ibyo igira ikibazo basanga byibura ibyuma byangiritse ejo bundi kugira ngo kuko ntabwo yigeze ishyira mu kazi yari iparitse gusa ku igaraje ryabo baje gusanga harimo ibyuma byashaje cyangwa byangiritse ibyangiritse bihagaze agaciro ka miliyoni 9 nakunze Akagera na Rayon uburyo bumvikanye bumvikanye ko Rayon yari sigayemo Akagera miliyoni 40 ibanza kuzishyura donc bakumvikana ko bazazishyura muri ibyo byiciro miliyoni 40 kuna bumvikana wenda buri kwezi miliyoni 10 nabyo birashoboka nkuko byari namaze imbere hanyuma ati nibamara kwishyura kumvikana ko bazishyura amafaranga abantu byumvikanye nubwo ntazi ngo ni gute bavuze ko izo miliyoni 9 zo gukoresha buri ruhande rutange nyine igice kajya kavuga ati turemera ko hari amakosa twakoze twagomba gufata imodoka tukaswati twazajya tuyitwaraho gakeya kugira ngo itangirika tukemerera amavuta buriya ngo niyo wayifata rimwe mu cyumweru gusa ukayijyana ukayikura nk'ikigali ukayigeza niyo wagera n'imuhango ukagaruka ukayiparika ntacyo yaba ukayemerera amavuta y'ibintu nk'ibyo ubwo rero aba ati turatangenye n'igice namwe mutangenye n'igice impamvu rero igomba gutangenye n'igice nayo nubwo imodoka yapfa ariko Rayon niyo yishe amasezerano nayo iyo yishyurira ku gihe sa miliyoni 40 ikagenda itanga 10 byari gukemuka nawe habayeho agreement izi miliyoni 9 z'ibyo byuma ziratangwa renye n'igice score nyine sorry akagerenye n'igice wundi Rayon yishyura za miliyoni 40 ariko bisi bamaze kwibaha ngo mu minsi 10 iraba igenda ikora ari sawa
ahaskorera habona opportunity kuko igoma no kwamamaza kuri ya bisi kuko izagigenda ngo nabandi bantu bifuza kwamamaza kuri ya bisi ngo na hand Lyon Sports imbwa ngo na nyambaga zabo wakwamamazaho uretse kwamamaza kubibuga kuriya bakora branding iruhande uretse kwamamaza ku majezi atubushaho no kwamamaza kuri bisi ya Lyon afite amafaranga mugende mu tariki yo business zanyu eh Lyon Sports bamamaza umva ko ni sawa icya bisi ahanemeye muvunyi na Tadeo bakoze ikintu cyiza ikindi kirana abafasha abakinnyi baricara neza ni bisi nziza binagabanye niyo cost yo kwishyura amakwasteri umva ko no muri management ubwenge babukoresheje kandi neza cyane Tadeo rero yahuye n'abakinnyi arababwira ati mutuze mutekane muryame musinzire ibirarane bya Rokritoma turabibishyura imishara turayishyura ariko ikindi bongeye bababwiye ko prime ya match Lyon Sports izagitsinda n'amafaranga 180,000 kuri match ayo nayo babemereye ariko kuri match nto kuri match nini bazajya bababwiye ati ahangaha habwo turabongerera hwaye bazi ko muzamu kadimendi yayewe iyi akipinze clean sheet atinjuga igitego kuri match agira prime ku giti cyahabwa na muvunyi ngana na 100 dollars amadolari 100 140 by'amanyarwanda kutinjizwa igitego muri match kandi bibaze ko muri no sezo kuva mu vinyaza match shesha tuzishize ntago no musore yigeze yinjizwa igitego ubwo amaze gukora amadolari 600 gusa yo kubatinjizwa igitego kandi aya ngaya ntagakuraho ko prime babemereye equipe na wayihabwa niba ari 180 niba ari 50 niba ari 100 na warayahabwa ariko bamaze kugira clear bavuze ati prime ya match nto ntago ari 100,000 ni 180 kunini tuzajya tubategera kuri aperosha no kwabwira ati nimuyitsinda turabaha 300,000 birashoboka umva ko ikipe iri kujya ku murongo muri management yayo aba bagabo babwiye abakinnyi ngo twe nta kindi ni mudatsinda ngo mutware ibikombe nta mafaranga tuzabona kuko abareyo bari kubwira gutyo ewana bagenda wabareyo iri kuzana imyo gutsindwa muri reyo abafana bagenda wabareyo niko babyita urabashaka ukabura ntawe wabona kuri stade ariko iri gutsinda baba bameze gutya icyo ngundi rabareyo ariko namwe mujye munaza itanatsinze nabyo ni byiza itanameze neza kuko nta equipe yahora itsinda hari ginganya hari gitsindwa hari gibihe bibi biza hako ni bivuze ko equipe iba atari yabo mugomba kugira umuco wo gufana iteka nimujye mubona mu kiciro cya kabiri mu Bwongereza equipe ikina Premier Division muri Premier League ikazitsindwa kugeza imanutse ariko umufana wayo ari gutya ari mbirimbiri ayiriho ibyo ni byiza icyo ndagikemuye soze kuri match ya Gorilla na Lyon Sports imyiteguro irarimbanyije bakoze imyitozo mu Nzove abakinnyi badahari ni Kes ya Majariwa waruri muri equipe nationale ntaragaruka ariko ashaka kwagera ejo Youssou Diagne wa mudefenseri yagarutse mu myitozo azakinana na Aimable uwo bita Omar Nying yarabazwe yagize ikibazo cy'igufuka mu maso byo mu maso agomba kuba adakiniye match yewe niya vizi yashobora kutayikina akazagaruka nko kuri match ya APR yagize ikibazo cya fracture yiri gufuka ryo mu maso ariko baramubaze kandi byagenze neza ariko birasaba nyine nk'ibindi by'umweru nk'ayo birabanza kire neza zaboneke ibi binjyana kuri 11 bashaka kubanzamo Lyon Sports mu izamu ni Kadimendi yayo uzabanzamo kuri kabiri n'omburenga abakinnyi amavubi baratangira imyitozo kuri uyu munsi wo kwa ne hanyuma match muri kuri ku cyumweru azakora ku kane kwa gatanu hanyuma birumvikana mu izamu ni Kadimendi yaye kabiri n'omburenga gatatu ni bugingo wa Kim umutima wa defense Youssou Diagne wagarutse agomba guhita hagararana numusore witwa Aimable Nsabimana ubwo Kabanga yari amaze iminsi ikina zaba ari kuri bench gatandatu ni Roger kuko Majariwa kuri match ushobora kutaboneka ku munani ni Richard agomba gukina ku icumi ni Muhire Kevin agomba gukina uruhande rumwe ni Haji agomba gukina urundi ni Basane agomba gukina hakataka Folnganye ubwo abasimbura babakayo kubara aho hafi ba bare ba elenga n'abandi batandukanye iyo niyo 11 ya Lyon Sports kuri match bari gutegura ya Gorilla nayo ni ekipe itoroshye gusa wamenya ko umukinnyi wayo witwa
irakoze Darcy atari kuri iyi match. Blaise Nishimwe niwe ugomba kuba ari mu mwanya we. Blaise Nishimwe uri wakinye muri Rayon niwe uzakina mu mwanya we. Ndabateguza ko ndi bukora analyse video ikurikira iyi, usabwa kureba video izaba irimo ama analyse kuri match ya Rayon na Gorilla Apele na Muhazi. Hanyuma ikindi wamenya, Rayon Sports muri match imaze gukina imaze gutsinda ibitego 12, niyo kipe ifite attack nziza muri championnat. Gorilla ifite 11, ariko Gorilla muri 11 ifite harimo bitatu bya mpaga ya Apele, ubwo yatsinze 8. Cyokora batinyamo Gorilla, kuko Gorilla wibuke ko yakubise Rayon kuri ya match ya 3-1 2023. Rayon uribuka ko iyo iza gutsinda iyo match ari gutwara igikombe cya championnat, yitsinda iyindi match yari iri inyuma, ariko Gorilla yarabatsinze bakora ku gikombe, Apele yagendera gitwara. Na Kiyovu iragihusha muri ibuka ko Kiyovu nayo yagiye gukihushiriza kuri stade ya hariya Igorgota Nyagatare kwa Sunrise, harimo Elisa Sekisambo kipe yari ikomeye ya Juvenal. Hanyuma Gorilla kandi burya bagirana mahari na Rayon, kubera ko abayobozi ba Gorilla babayeho muri Rayon, murabizi ko Yusuf Mudahenwa abaye muri Rayon mu buyobozi bwayo, ari mu bayobozi bo hejuru. Bigaragara ko harimo ku kantu nyine na bashafi babaye muri Rayon, abana be na bashane iyo abana bahura na Rayon bahekaniye bapfa n'ibara rya jezi ubururu n'umweru. Rayon iravuga ati muratwigana cyane, nabo bakaba bati ntago ari mwe mwaremye amabara, ni match ya kasamutwe. Ifite umutoza ukomeye, nzamugara ko Kirasa, nge nemera ko umutoza w'umunyarwanda mwiza muri shampiyona kurusha abandi bose, kipe y'ibigenda nzabisesengura neza. Gorilla yanganyije na Police ubusa ku busa, Gorilla yanganyije n'ikipe ya Apele ubusa ku busa. Gorilla nkubwira yarashe mukura 3-1, ayo ni amakipe akomeye, gutsinda mukura 3-1 kanganya na Apele 3 ku busa, nyuma ukayitera amagara ya 3 ku busa, wabanje kunganya nawe ubusa ku busa, ugatsinda na Police ukanganya na Police nabwo ubusa ku busa. Ni ikipe itoroshye iyi kipe. Rayon ni ya mbere, Gorilla ni ya kabiri, baciteye ubwoba mw'abantu. Zombi nizo zifite meilleure défense. Rayon Sports imaze kwinjizwa 2, Gorilla imaze kwinjizwa 2. Gorilla imaze gutsindwa ibitego 2 gusa muri no champion, my friend. Nukumwa ngo 2 yatsinzwe, nibyo 3 kuri kimwe itsindwa na Mukura, icyo kimwe cya Mukura n'ikindi kimwe ku busa yatsinzwe n'ikipe ya AS Kigali. Izindi match ntiyinjizwa. Rayon nayo yinjizwa muri match imwe, izindi 7 ninjijwe. Ni match binjijwe n'ikipe ya Amagaju anganya 2-2, ibyo 2 bya Rayon byinjijwe kuri match imwe, izindi 7 ntiyinjijwe. My friend, iyi match ni inkuba zizaba zirasa, ni miriro na kasamutwe, ariko nkurarikiye analyse yayo kuri Rugaju Ligan Sports, kuri video izakurikira nkurarikire na analyse y'ikipe ya Apele na Muhazi. Nukuri ndabakunda, ndabashimiye cyane, mwakoze gukurikira iki kiganiro. Imana yo mu ijuru ibarinde, bye bye, ndabakunda cyane. N'izindi video mujye muzireba, muzisharinge, muziha abantu, ariko mujye no muri action kwiga, muziherekanye mu magroupe yose, amagroupe yose uzi, groupe za Bridal Shower, usibye groupe zikiriyo, gifata groupe za Bridal Shower unagemo, groupe z'ubukwe unagemo, ibintu byiza byose, groupe z'abo mwiganye unagemo, groupe z'aba turanyi bawe unagemo, groupe yo mu nzu yayinda abantu mubana, yayindi muhate agafunguzo bagasize, ya groupe ya WhatsApp, eh? Yayiri unage mino video wishyira hantu wose keresanga muri groupe zikiriyo, groupe zo bitanga nagamu abantu bari gutanga amafaranga anivirise jugunyamo abantu birebere baryoherwe. Ese ko mbamvuga inkuru nziza, ibintu biryoshye ku cyundo utabisharing. Niba utarakana subscribe wikande, niba warayikanze thank you, bye, ndabakunda sana. Ubu kandi mugize neza, mumpaye udufaranga, Imana ibarinde.